Biri no kunuka. Oya padi ni buya buretse banze kujugunya padi hariya nako padi se padi na oya nyine ni naciye mu byatsi maze amazi y'ibyatsi anjyaho padi amazi ni amazi y'ibyatsi sinjye usanga ibintu biri kumeneka oya ni amazi y'ibyatsi na nyine byo no kunuka gusa. Oya padi ni ukuri mbabarira padi mukamanza mubaze wa mukobwa ubundi bumva utekereza padi nuzi ko nanjye uzi ubwenge muri kigo ngene nuko ndatekereza ubwenge koko ndavuze padi ubwenge akora ibintu nk'ibi ngibi padi nari ngiye kujugunya nihangane ngo bikorere ahantu ngiye kujugunya padi ujya muri toilette cyangwa ukajya muri bya byanyu ariko none se padi nese ibiki padi nyine nanjye sinzi ibintu biri kunuka hano ariko ntabwo mbizi nuko nyine maciye ngiye kukubwiza ukuri ariko nturakaye nabibonye ibintu urimo ariko ntabwo ibintu ari byo wagakwiye gukora nyine padi reka nkubwize ukuri ariko nturakaye nyine nabikoze nk'uko wabibonye nibyo none nyine kuki ibintu nk'ibi ngibi ubikorera hano reba hano uburyo umuntu ukuri guhatera nyine padi basi mumbabarire Se ko mbona warakaye Padiri akaba yarakaye bite byanyu ntacyo yewe nese undi uje hano kugira ngo ntabikubwira ibintu musanze ari gukora reba yakoze hano oya nari ndimo ndagushaka n'ubundi nahise ni ibiki ko mbona mwana nta kibazo uba ugiye ndaje Padiri yaragiye kuma mu rugo ngo tuvuge oya subira no kunuka subira inyuma gato bituma mbese byayenze bite rata yaragiye kuma telefone ubwenge se tumunaza kwiga nta bwenge agira mukora hano ni ibiki ese ni ibiki rata mbwira rata ntabikubwire neza ibyo yari arimo arakora ibyo umusanzemo ntabikubwire bivuge se ubona ubitinye si wowe wabikoraga bivuge ni ibiki wari urimo nyine iki bivuge ni wowe wabikoraga rata wese subizi koko iki kigo nta bahungu babamo nese ubwo ko umuntu azabigenza gute ngo ndagafatanye n'umuhungu se uya nifashe ndi kwirwana n'indi kwikemurira ikibazo yemera subishinze ububonye ako padiri reka nkubaze ikibazo kimwe hano twiga turi abakobwa gusa nta muhungu winjiramo iyo dusohotse twatorotse ikintu mudukorera murakizi nawe yaratwimye utavuga ko yatwimye nese padiri reka nkubaze ikibazo kimwe hari sida azanye hari inda azanye ikibazo ufite ni iki ari hano mu kigo amasomo yarangiye ikindi kibazo kandi na gahunda zo kudatoroka ikigo ndazubahiriza ngo njye gushaka ahubwo azajya du none se ubundi padi niba ubyanze ndumva ubigaye muhe mukemurira ikibazo muhe icyo ashaka hagarara hariya ndavuze ngo hagarara hariya muhe nyine ariko padi amakosa ntabwo ari ayacu n'ibyo wakoze ubu batarabirangiza padi wowe waratubwiye ngo tujya kuvugana n'umuzamu yabikoze kubera ko hari icyo yakoze kimuhe urebe yuko hari icyo none ntagiye no kwikemura ikibazo uramuhana ngaho rero uduhe padi ubwo ni ubwenge padi muhe aramwimye okay noneho njyewe ma kuse nawe se wasaze nanjye njya nese nkubwiye nawe ujya ubikora mbikora ahubwo nari mushatse ngo tubikora nuko ngewe bindabirambiwe aba bakobwa ba hano nzabagira ngewe bindabirambiwe padiri ikintu cyose uzajya ukora azajya padiri ugomba kuduha urampa hagarara hano ndavuze ngo hagarara urampa nawe hagarara aho ibi bintu animatrice arabizi. Animatrice se ni ibiki we? Ababona umuntu yabigenza gute? Animatrice se ko afite umugabo yabimenya ati ntabwo buri munsi se ataha. Padi. Padi, dore rwose ibintu. Padi. Padi rata. Hano hirya. Nakubwiye ngo nuve hariya. Hano birakorohera. Rata padi. Padi rata padi. Padiri. Ngomba kubibwira animatrice. Ariko se padi. Kandi nawe nimba ibi nabibashyigikiramo. Padi basi. Ariko padi ikindi kibazo. Umva nyine basi mu kanya. Iki? Nyine wenda mu kanya umpane cyangwa na penetensi ariko umva se. Padi. Ako padi ubundi wakora. Rohama ariko padi ni ukuri. Nese ubona umuntu ari bubigenze. Ariko padi ibintu byose wuba padi duke. Mukangure. Hagarara hariya n'umukangure. Padiri rwose reka kugigira. Sibura padiri umuntu azamugira ati Babiloni. Ngo padiri padiri sibi. Kandi wasohoka. Reka nkubwire baby ejo nzasohoka. Nzasohoka ngende ndare ku kigabo nzagaruka ku wa mbere. Ngewe noneho ukuntu gahunda imeze nzasohoka nibamfata nzamubwira ati ko natemera ko ari amaruhushya. Nzamubeshyera yuko ari we tujya turi. Hey, icyo gutyo uretse umuntu yamubwiye yanze kumva uretse kwigenza.